Ubuka
ibyo nateganyaga nasanze na mumaro yesa mibirenze ni miliyoneri oya nduta miliyoneri kuko mfite ibyifuzwa na bose yesu yambaye amahoro amwe adatangwa n'iby'isi ni miliyoneri oya nduta miliyoneri kuko mfite ibyifuzwa na bose yesu yambaye amahoro amwe yabuzwe na benshi. Ibyifuzwa na bose yesu yambaye amahoro amwe yabuzwe na benshi ni miliyoneri oya nduta miliyoneri kuko mfite ibyifuzwa na bose yesu yambaye amahoro amwe adatangwa n'iby'isi. Amahoro wararumbije yaba ibyo dukora byose twayoborwaga na yesu nitwa kanyuze mu nzitane hitamo yesu ni miliyoneri oya nduta miliyoneri kuko mfite ibyifuzwa na bose yesu yambaye amahoro amahoro y'umutima miliyoneri kuko mfite ibyifuzwa na bose yesu yambaye amahoro amwe adatangwa n'iby'isi ni miliyoneri oya nduta miliyoneri kuko mfite ibyifuzwa na bose yesu yambaye amahoro amwe adatangwa n'iby'isi. Yeah,
yose yewe Yesu we nakwituriki fatimi babaro ukayigira ibitwenge wafashe imibabaro uyihindura ibitwenge yewe Yesu we nakwituriki warabinyibagije warabinyibagije cyane muzambwa amahoro n'imigisha bihora kuba mwizera ibishime kubwinzoga usinzire kubitabi cyangwa nkuge mu bapfumu uyandurisha imyuka mibi ahubwo amaganya yawe yose yabwire Yesu yewe Yesu we nakwituriki Twenge wafashe imibabaro uyihindura ibitwenge yewe Yesu we nakwituriki warabinyibagije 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 ibyanteraga agahinda yewe Yesu we nakwituriki warabinyibagije warabinyibagije ibyanteraga agahinda tabara
Sinifuzi cha milenge,
baritsiye mukubyara wakobwa sibintu utina wahawe na rurema kuryano kwiga byari ingenzi ariko kanyereka ni impanuro wejo tutazama ibyo manzi Kuna ngabana
wamuze na muzi zamukunda mugire nya mere hashize gihe gitoya cyane menye umugabo mwiriye gushaka uwo ni Yesu wanjye na muzi zamushaka amanywa ni juru. Nukuri mana warakoze.
manuka na zangolane na nyusemo gaburwa ibukomeye puteye ukoba pushishana abandi nkanje nibakibukwa ese ubundi natanze iki sinabona uko ngushimira yasobanura ishimwe mfite ku mutima reka mvuke warakoze n'ukuri mana warakoze ese nakwitura iki kwigisa byose ari byawe akira ishimwe ry'umutima n'ukuri mana warakoze reka mvuke warakoze n'ukuri mana warakoze ese nakwitura iki kwigisa byose ari byawe akira ishimwe ry'umutima n'ukuri mana warakoze Esumuntu niki Esumuntu kumwitaho afukira mucyaha akabaho acumura nyamara ntujumureka umugini ni pampe urukundo wakunze umuntu ntacyo na rugeraho reka mvuke warakoze ese nakwitura iki kwigisa byose ari byawe akira ishimwe ry'umutima n'ukuri mana warakoze reka mvuke warakoze n'ukuri mana warakoze ese nakwitura iki kwigisa byose ari byawe akira ishimwe ry'umutima n'ukuri mana warakoze iminsi yanjye yo kubaho nyimara Suso mutima kandi intege nke zanjye simarwa no kwiheba kenshi njya nibaza ese mana kuki ari njyewe ibibi byose bigeraho mana yanjye kuki ari njye iminsi yanjye yo kubaho nyimara suso mutima kandi intege nke zanjye simarwa no kwiheba kenshi njya nibaza ese mana kuki ari njyewe ibibi byose bigeraho mana yanjye kuki ari njye mutima wanjye humura ibyiza biri imbere nibyucamo Imana ifite inzira ibihumbi uko ndi kose Imana yanjye imbikiye ibyo yangeneye mutima wanjye humura ibyiza biri imbere wibabazwa nibyucamo Imana ifite inzira ibihumbi uko ndi kose Imana yanjye imbikiye ibyo yangeneye fata umutima umeze kuko ndemye
mbashwe na gahinda na muse na kimwe kwisi cha mari nimba yanje zikwa bagungiyeho batazakorwa nisoni unkore n'igitangaza nyuzuza amahoro yawe mutima wanjye humura ibyiza biri imbere wibabazwa n'ibyucamo Imana ifite inzira ibihumbi uko ndi kose Imana yanjye imbikiye ibyo yangeneye mutima wanjye humura ibyiza biri imbere wibabazwa n'ibyucamo Imana ifite inzira ibihumbi uko ndi kose Imana yanjye imbikiye ibyo yangeneye Malayika uwiteka abandusha mahema yo kukota bamwumvira maze akabakiza nzajya nkwiringira naho nanyura mu bingoye uko mba kose mana zikutanye intererana mutima wanjye humura ibyiza biri imbere wibabazwa n'ibyucamo Imana ifite inzira ibihumbi uko ndi kose Imana yanjye imbikiye ibyo yangeneye mutima wanjye humura ibyiza biri imbere wibabazwa n'ibyucamo Imana ifite inzira ibihumbi uko ndi kose Imana yanjye imbikiye ibyo yangeneye mutima wanjye humura ibyiza biri imbere wibabazwa n'ibyucamo Imana ifite inzira ibihumbi uko ndi kose Imana yanjye imbikiye ibyo yangeneye Batakira umwami wanjye Yesu ubundi uzaza ryari ku isi tugerageza tubaho tubabaye mu ntambara z'urudaca ibi nani z'abagenzi by'isuka amanywa n'ijoro Yesu umwami w'ijuru uko njye ndyama ujya umpa ibitotsi umena imbaraga z'umutima kuko ibyanjye ubizi cyane Yesu umwami w'ijuru uko njye ndyama ujya umpa ibitotsi umena imbaraga z'umutima kuko ibyanjye ubizi cyane Saba by'ingenzi bisabira n'abavandimwe ababyeyi n'inshuti ndetse n'igihugu cy'u Rwanda Mana uduha amahoro uturindire ubuzima ujye uduha ibyo kurya n'ibindi byose dukeneye Yesu umwami w'ijuru uko turyamye uduha ibitotsi uduha imbaraga z'imitima kuko ibyacu ubizi cyane Yesu umwami w'ijuru uko turyamye uduha ibitotsi uduha imbaraga z'imitima kuko ibyacu ubizi cyane Yesu umwami w'ijuru
ibitotsi umeni imbaraga z'umutima kuko ibyanjye ubizi cyane uduhe imbaraga z'imitima kuko ibyacu ubizi cyane umeni imbaraga z'umutima